Ikipe ya Kiyovu Sport rero ni ikipe mu byukuri isa nkaho yari yateye ubwoba abakunzi bayo nyuma yo kugenda isezerera abakinnyi benshi bayifashije rwose no kuhatana na ekipe ya APR ndetse na Rayon Sport. Baravuga bati bizagenda gute mu mwaka utaha w'imikino ko ikipe isa nkaho isenyutse ubwoba urabica. Hanyuma rero abakinnyi bamaze kuyigeramo reka mpere kuri myugariro witwa Kazindugu Bahati yavuye muri ekipe ya Gasogi United yari na teni wayo bazanye rutayizamo umunye Kongo witwa Jeremy Basilua, bazanye rutayizamo umunyangola witwa Fofo Chabungula, bazanye rutayizamo umunyaliberia witwa Obedia Freeman, hanyuma bazana bagande batatu Kalumba Brian, bazana Mulumba Suleiman n'umunyezamo witwa Emmanuel Kaliowa. Hanyuma rero ubwo muberekanwe ku munsi wejo utaragaragaye niyo nzima Olivier Sef nabonye abantu babyibajijeho yego ariko nawe yamaze gusinya birumvikana. Hanyuma rero undi twaraye tubonye akaba ari Richard Bazombwa Kirongozi n'umusore mukongomani wahari ya Ilubumbashi mu gifaransa no Ilubumbashi wabita Balishwa akaba rero tubwire kuri operation batagaje mu zabungirije bitwa Hassan Zungu uyu nguyu nawe ugiye gufasha kuko ase Petros umugireki uri mu gutoza ikipe ya Kiyovu Sport. Uyu ni umugande yatoje amakipe nkitwa Kadafi FC ndetse na Bull FC na amakipe mu kicoco cy'ambere muri Uganda. I Bull FC muranabyibuka niyo SN yaje avamo akaba rero ari uyu mugabo nyine witwa Hassan Zungu. Hanyuma Richard Bazombwa ibye byumize gute ko yavuzwe muri reyo inshuro nyinshi Kiyovu ntago tugize twumva ivugwamo ariko yivuzwemo asinya byatunguye abariyo benshi cyane afite byatunguye abariyo benshi numwe mu bakinnyi babahanga cyane umusore wa ekipe ya Bumamuru ushobora gukinishwa imbere ku ruhande rw'ibumoso cyangwa se gakina no hagati afasha barutayizamu cyangwa se gakina nk'umu center forward cyangwa se nk'umwataka rutayizamu. Urumva uyu mugabo rero byari byavuzwe ndetse ikipe Rayon Sport ininjira rwose mu kumushaka igende ganira n'umuhaja we witwa Eric rwose bisa nkaho bigenda bigana ku musozo. Rayon Sport rero yaje kugira na ikibazo n'uyu mugabo cyari cyane ikibazo cyerekeranye n'ibyangombwa kuko Rayon Sport byari byarangiye banamuhaye rwose n'ibihumbi ijana bya tike iyi Rayon rero kubera ko yari izi ko igomba kuzakina iyi mikino iyi tour preliminaire amajonjora y'ibanze basanze ibyangombwa by'uyu Richard Bazombwa byari kurangira byari kuzarangira ku itariki eshanu z'ukwezi kwa munani. Urumva hanyuma Rayon Sport imubwira ko agomba gusubira I Burundi akajya gushaka passport nyine kugira ngo bazakore process isanzwe nawe kwaka ibyangombwa kugira ngo ikipe niramo kisohotse bazasohokanye afite ibyangombwa kwera ko ntayo yarafite. Urumva hanyuma rero ubwo muri ibyo byose bamuhamagara basubira I Burundi bigenda gute Rayon Sport igitegereje nibwo ama equipe atangiye kumva ubuhanga bw'umukinnyi yatangira kumubaririza. Murabizi ko tumuvuga twamuvuze muri Rayon ariko tuza kuvuga ko ni equipe ya APR ishobora kuba yarabaririje kumba bayovu nabo baravuze bati ariko umuntu ugaruka mu itangazamakuru cyane bimeze bitemewe batangira gushyiramo agatuza. Ikipe ya Rayon Sport yamaze kumuha ibyo bihumbi ijana bya tike we na Eric manager we babyumvikanye byose iramuzana imushyira hano muri imwe mu mahoteli Rayon Sport yahani Kigali ndetse rwose abantu banambiye ko rimwe ahantu rwose ku muntu w'umusaza wubatse izina aho bita kwa mutangana. Urumva uyu mukinnyi ngo ni fayarari. Urumva abayovu barabimenya baragenda bamusangayo uwitwa Ndurimana Jean-François Regis president wa Kiyovu Sport Association general ubu bakunze kwita generali n'uwo bita Mbonyi Umuvunyi Abdul Karim akaba ari vice president we. Aba bagabo bamaze guhura n'uyu muvandimwe baravuga bati ntago iyo operation twayikorera hano mu Rwanda icyo bakoze ni iki bahise bafata Rwanda yishoye
irabagurukane bajyane Bujumbura. Uyu musore nimuza kureba amafoto ye muraza kubona hirya gatoya cyane hari akantu ka kayiswime kumweru kanditseho Royal Swiss. Ira ni hotel iri Bujumbura. None se ko ari mu kamutanga na yagize Bujumbura. Bara mutwaye abayofu nibo bamujyanye. Yewe no kugira ngo byemere hano ndakubwira igihe bazagarukira. Kamanza nkwereka wa muntu byiperezo gunumbirenze byihorera wa mushimuta umuntu w'umuvana kwa mutanga no mujyana Bujumbura ko ngo iki kuko baravuze bati uyu muntu waganirijwe na Rayon reyika muhana amafaranga urumva bavuga bati uzanywa gafanta urumva 100,000 by'amanyarwanda mu Burundi ni note y'ibihumbi 300 urumva bisa nkaho byari byarangiye hanyuma rero bahita bajya I Bujumbura kuko ari batatu generali president mbonye muvunya Abdurukariye mu vice president wa Kiyovu numukinyi bazombo arishari kirongozi ndetse no kuri gahunda yabo yo kugaruka rwose ndayibona bazagera hano ku ejo ejo masaha y'isamunane ejo sitari 27 nibwo bazagera hangaha rwose ndayibona KGL BGM ubwo ni Bujumbura WK muri Rwanda nibwo bazaba bageza hangaha bagarutse I Kigali urumva ubwo rero umukinyi baramuganiriza Kiyovu muha miliyoni 22 z'amafaranga y'u Rwanda agasinya imyaka ibiri abasinyira imyaka ibiri kufa 2023 kugera 2025 Lorenzo abareyo bongera kwisama basandaye baravuga ati ibintu nibibaho ntago bishoboka ariko ikintu abantu bagiye bashinja cyane Rayon Sport nuko aba bakinyi bose yifuje itabaga amafaranga imbumbe ahubwo ashakaga kubishyura muri installments mu byiciro rero ushaka kunyishyura mu byiciro niba nkubwiye nti rwamo miliyoni 22 imbumbe undakaza akavuga atari ko nakunagwa 15 cyangwa nabo nkwezi wenda 15 nkazakongera zirindwi mu meza ngahe cyangwa nkagira gutya na gutya ubwo muri ibyo ngibyo ku isoko nyine witeguye ni uhaha nyine ibifatika si igitego cy'umutwe Rayon Sport itsinzwe njye nabo mbifata gutyo nkurikije version nyinshi z'inkuru ya Richard Bazombwa kirongozi byaganira Rayon Sport ntabwo bapfuye amafaranga non plus ntabwo ariko atifuza gukinira ikipe ya Rayon Sport ekipe izasohoka igasohoka mikino ya CAF Confederations Cup hanyuma kandi ifite n'amahirwe yo kubagira mu matsinda nzirira haruye uyu Richard Bazombwa donc mu buryo bwe bwo kuba yakuza transfer ikarangira muri ekipe ya Rayon Sport hari mu bibazo kandi ibibazo bimushingiyeho kubera ko n'umukinnyi mu muhuro yagiranye n'abayobozi ba Rayon Sport basanze adafite ibyangombwa afite nta passport agira igihugu cyari cyo cyose icyangombwa afite kimwambutse umupaka ni icyangombwa banyeretse ngo kuko ari cya CPGR icyangombwa navuga cye gateganya na kigomba kurangira itariki ebyiri z'ukwezi kwa munani ni vuba ngaha ekipe ya Rayon Sport ntabwo yashoboraga kwihanganira umukinnyi ishobora ifite pressure gushaka ibyangombwa minsi ibiri itatu yaba atayibonye ikaba yarisika kutamwandikisha gukina imikino ya fase ya mbere ya CAF Confederations Cup kubera ko deadline iri vubaha rwose mu mpera z'uku kwezi wicyo bamubwiye bamubwiye bati genda ushaka ibyangombwa nubibona use to complete deal ntabwo ari confident ko agomba kwibona muri iyo minsi mike Rayon Sport ifite or hari Kiyovu Sport yiteguye gutanga amafaranga Rayon Sport yatangaga ikamusinyisha ifite n'igihe cyo kwihanganira igihe bizasaba ngo umukinnyi aba yamaze kubona ibyangombwa urumva neza ruvuyanga icyo kintu rero we utari wizeye ko azabona ibyangombwa ni uzi status ye ni uzi icyo bizamusaba kugira ngo abone ibyangombwa abone passport ntabwo ari cyangombwa ugura ntabwo icyangombwa kikuzana mu Rwanda ari cyangombwa ujya kugura ku isoko kuri black market ni procedure agomba kubahiriza we na agent we bafashe ibiboroheye hari Kiyovu Sport yakwihanganira igihe bizasaba ngo tubone ibyangombwa ni nayo mpamvu ndora imana yamujyanye I Burundi ni muri procedure zo gushaka ibyangombwa burya barebe ngo biradusaba ikihe kingana gute kugira ngo tube tubonye ibyangombwa urumva icyo kintu cyo kuba adafite ibyangombwa hari na incertitude yo kuvuga ngo dushobora kumusinyisha ntituzamukinisha imikino ya mbere ya vuba kandi dufite imikino ya Champions League dushobora kumwandikisha bikanga biri mu byatumye Rayon Sport imureka cyane ko n'imyanya kinaho Rayon Sport ifite ibindi bisubizo yes ngayo ngo koreka tubanze